Bebe, bitetse ibo meze neza nawe urabibona nkawe se nawe nanjye ari nkawe nabyumva nyine byaba ari ibintu byatari wakoze cyane ibintu ni sawa nzakwishyura ariko umwaka utaha okay anniversaire yagenze itese yagenze neza ukuntu nyine ntabiteguraga ntabitekerezaga umunsi nguyu nyine usanzwe w'akazi umuntu atavuye mu rugo wavuye muri dushe ukambara akamambiri guhera mu gitondo saa 12 ukagera amasaha nk'aya ngaya cyambaye kamambiri ntabwo wakwitegura ikintu kirenze kamambiri ariko you made it bigger than kamambiri. Ni iki cyakuryoheye cyane muri uyu munsi? Umunsi ubwawo wari busy nari mufitemo akazi kenshi mufitemo n'amagahunda ubwo wabinkoze hari umuvandimwe niciye gahunda ariko nzamwe excuseaho so ariko wari mwiza gahunda z'akazi nifitemo zose zagenze neza hanyuma binaryoshwa nuko umunsi twawubanyemo ukuntu twabanyemo ukuntu lunch not kuko ntasanzwe ngira cyangwa utayitegura ariko it was a bit more special and ujya mu kazi nanjye ujya mu kazi hanze nsigara mu rugo nkora ugarukana nyine ibindi bintu bitandukanye. I didn't expect this but this is beautiful. Wow. How much did it cost? Why? How much did it cost? Why? Nyine ni byiza. I hope ko wabiguze utabikodesheje. Niyo wabikodesheje ndabigura. No, turi ni sawa kabisa. Temsa? Ouais, j'aime ça. Wow. So rero tunatwa turi mu nyine mutu nkoreye umunsi mwiza. Nyine umunsi usoje ari mwiza cyane par rapport y'indi minsi yose maze kugira muri uyu mwaka. So rero wakoze. Shankurabira. Ndabira. Abitekereje ute? Ibintu by'amatara ko atari ibigabo. Jya kubikora ntabwo nabitekereje ndavuga rero byose ibi bintu ushobora kuba byaryoha cyane wenda mbyikoreye ngewe cyangwa se nsanze wabinkoreye ariko ndavuga ngo umuntu wari wese wabikorera umuntu wari wese ushobora gutegurira surprise ko mutegurira ikintu cyiza kuko nzi ko ushimira ibintu bisa neza ukunda ibintu bisa neza ukunda ibintu byiza ibintu byatekerejweho ndavuga ibintu mbigukoreye uko byagenda kose uri buze kuza kwishima au fait natekereje ama surprise nshaka gukora tandukanye urabizi ko nateguye ko dushobora gusohoka tugasangira byari byinshi ariko nyine ndavuga akuse kuki tutabikorera mu rugo iwacu tukicara tukaganira tugasangira turi iwacu tudafite na pressure ikintu cyari cyo cyose urabizi turi mu bihe bidasanzwe bidusaba yuko amasaha umuntu agomba kuba yahinduye kugendera ku masaha cyane tugomba kuba turi mu rugo ariko ibi ntumvaga iki cyari cyo cyose turi iwacu dushaka kubikora anytime ndavuga rero kuki se ntabikorera mu rugo iwacu tukicara tugakora nyine umugoroba wacu tugasangira kandi tudahenzwe kandi tukaba dufite n'ibintu byiza tukanabona n'umwanya wacu wo kuganira tumaze iminsi twese dufite ibintu byinshi biduhugije ndirukanka muri ibi urirukanka muri ibi kuki tudashobora kugira umugoroba umwe wacu dushobora kwicara tuganira especially ku munsi wawe nyine udasanzwe nuko byaje
icyari gikomeye cyane nuko natekerezaga ko nimbikora ndabizi neza ko uri bubikunde. se nk'ubu iyo ntabikunda ni sheke iri kuba ari sheke. esheke yawe ihandura ingute mbagize uko utari bukunda basurituke nyine nari naniwe nari kuba nshobora nari muri modu yindi yo kuryama kuruhuka yo kunywa byeri itari champagne je bois pas de champagne tous les jours hanyuma nkaba nshaka nka byeri bari kwifata nari kukugurira byeri ntabwo uzi ubwenge iyo utaza kubikunda umunsi wanjye wose wari ufite aho nari kujya hose nari kubikora kubera yuko ni umunsi wawe nari mfitemo akazi nawe wari ufitemo akazi twese byari ibintu byinshi cyane ariko by the way n'igihe wayinyweye cyane utaza kugira ngo nayimaze nkagira ngo ese ya champagne mu gitondo nkabyuka nyibaza ariko ni n'iyanjye da shyuhu cyo natumwe ngaho cyo natumwe ntakamaze nizere yuko nta mushyitsi wari ateganyirizaga. Anyway, ikindi kintu cyashimije nari nibagiwe kubwira wagize neza gusohoka ni byiza tumaze kumenyera nyine nk'ikintu kidasanzwe kubera ko ubuzima bwo mu rugo nubwo n'ubwa buri munsi guhera ku ya mbere kugera kuri 31 guhera mu kwa mbere kugera mu kwa 12 so iyo umuntu asohotse byitwa yuko yakoze ikintu kidasanzwe ariko nyine urasohoka ukagenda bakaguha ibyateguriwe ahandi byateguwe na chef Gasongo chef Nzabirinda biraryoshye bitavuze ko chef Gasongo simbizi nta nyumve nabi ateka nabi ariko biba byateguwe na chef Gasongo nyine kandi Gasongo so umugore wanjye ariko wabiteguye neza ubitegurira mu rugo binategurwa by the way zashimirire mama Marine Antoinette najyaga mbona ibiryo byateguwe kuri Ize Delicious nkavuga nti uriya mugabo arya neza none uyu munsi nanjye mbyungukiyemo umfashije kubirya byari biryoshye nyine ça fait partie d'iyo surprise rero ni ikintu nacyo kiremereye nyine kuba ushobora gutegura ibyishimo byawe guhera kuri A kugera kuri Z ukayibona mu rugo utayibonye hanze urumva na chef Antoinette sugo ni Antoinette ni chef ariko Antoinette niyongira na Ize Delicious yego ubwo ni chef Ize Delicious cyangwa chef Antoinette nawe wamwemporusa umuzana mu rugo biba byiza cyane biraryoha ni kimwe nuko n'ubundi bari kwimportinga chef Gasongo cyangwa chef n'undi muntu akaza akabikora mu rugo ariko byabaye byiza kubera ko ari ibya Ize Delicious so merci rero naryohewe urumva c'était donc c'était une certaine complémentarité nibyo nari nabonye saa sita bya Rose TV show kare nigeze kwandika ndiho kuri statut nyine wamaze kubisigira uragenda mbona nyine nsigaye ntashobora kugushimira ndavuga reka ngushimire kuri statut ngushimirane na Rose TV show nabo muyikora naho uko byari biryoshye rero donc iyo complémentarité y'ibyo kurya by'amateleviziyo abiri mu munsi umwe ku muntu umwe ntabwo ari benshi bayibona rero merci ndashimira Imana.
muzatugurira agacupa tugasoma harya umuki ndaza kuza kubaza Antoinette nawe cyangwa kugira ngo tuzasohokane icyarimwe ubundi dusangire. Well, pas nécessairement ariko ko mu kintu kimwe nshobora guhera kuri Rose TV show. Yes. Okay. Ugiye gutera uburizara bw'ibanze. Ndaza kukikubwira. Okay, cool. Hatagira n'abandi bantu baza kugira ngo ahari ntawamenya. Yego, so my heads up rero. Nkwishyura nzakwishyura nzakwishyura iki? Mwaka utaha anniversaire ni mu mutwe. Ishobora no kuba na nejo. Ishobora kuba na hebdomadaire, ishobora kuba na mensuel. Ndamutse nkwishyuye hafi nzakwishyura iki? Qu'est-ce que tu veux que je cuisine? Ushaka ko nagura iki comme boisson? Ushaka ko nategura iki kitari amatara? Tu veux que mpindura amatara nkayagira rouge, vert ou quoi? Uzategura ikindi kintu kizakiriho ibipirizo, ibintu byinshi cyane n'indabo nyinshi. Ibipirizo icyo kintu kizakirimo hagati kiriho ibipirizo byinshi, indabo nyinshi, buri kwe. I hope ko bidahenda. Oya niyo byabenda ubwo sinzi ko uzabigenza ziyaranda. Kiriho ibipirizo byinshi, indabo nyinshi. Niba ibipirizo birenze 2 bishobora gutwara amafaranga yagura byeri. Akusheri igise ko naguze ibingibi byagura amafaranga arenze byeri. Ça dépend na valeur ya byeri kuri wowe. Byagura champagne kandi champagne ngifite valeur nini wenda ruti ya byeri kuri wowe. Donc ibipirizo niyo byagura champagne cyangwa ibindi byo byo champagne. Ikizakirimo indari muri ibyo bipirizo. Ushaka ko kiba gifite valeur ya champagne. Iruta. Ok, non. Je te dois tout et tu mérites tout. Tu vas le faire. Merci. None se kuri uyu munsi wawe iki ngiye wambwira message? Bon, je l'avais écrit. Si je te l'avais écrit, ariko nabibwiye n'abandi. By'umwe abashobora kureba kuri statut inshuti zanjye inshuti zawe nkeya tuziranye ubwo utabikubwiye wenda nuko yaceka ko nakwibwira ariko comme tu veux le savoir, c'est que apana byanditse numva ndashaka kubwira nyine ko ndashaka gushimira tout d'abord, ndashaka gushimira ko mfite amahirwe, mfite umugisha kuba ngize imyaka nk'iyo nagize uyu munsi turi kumwe. Ndashaka kumbaza ngo ningahe? No, urayizi. Ariko bon, si tu veux ça ni 30 n'imisago mikeya. Rero ntabwo mu yindi myaka imyinshi muri iyo myaka yabanjije uyu nguyu ntabwo nagize amahirwe nk'aya parce que tu n'étais pas là. Rero je te le remercie. Et puis je te remercie aussi d'être une femme si bienveillante, et puis accueillante, bienveillante, souriante, belle, tout ça, tu sais. Merci. Femme partenaire, femme ungira inama, et surtout qui m'aime. Bon, c'est ce que je me dis. J'espère que je me dis la vérité. Merci en tout cas d'être là.
je crois pas que ntekereza nyine ntabwo nifuza gutekereza ku wundi mwaka cyangwa iyindi myaka udahari ngo nkorere ibindi byiza birenze ibi ngibi. Rero komeza umfashe nyine kuba umugabo, si byose si cyo nakurongoreye. Kumfasha kuba umugabo cyuho si cyo nagukoreye se. Fake se gute? Ndacyagukeneye, ngukeneye nk'umugore ufite ibirenge mu rugo. Yego. Komeza rero uba umugore mwiza gutyo. Okay. Murakoze. Quoi d'autre? Bon. Reka nawe mubwire akantu gatoya kuri anniversaire yawe quand même. Ibikeri by'iganga ni hatari. Bas, ça fait partie y'ubwiza bwaho. Okay. Hari abantu batazi ibikeri. Ejo bundi hari umwana nahoze mbona ari bamaze amata avaho, ngo amata ava muri cya kindi bakanda cya kindi kiba munsi y'inka kikavamo amata. So ngo ntekereza yuko atazi igikeri kandi ni byiza kumenya ibyinshi bishoboka. Okay, nubwo n'abatazi ibikeri bari buze kubimenyera muri Nove. Ahora nawe utakizi zero kucyumva. Navugiye ku Kamonyi. Bon, chérie, kuri anniversaire yawe icyo nakubwira ni ukubwira mbere na mbere nyine joyeux anniversaire. Merci. Bon anniversaire, ndakwifuriza ibyiza. Mu gitondo ngira ngo nabikubwiye tutaranabyuka nubwo ngira ngo nshobora kuba ndi umwe mu bantu kwisi bakwifuriza ibintu byiza kurusha abandi. Ndashoka ko hari n'abandi benshi bakwifuriza ibyiza ariko ndabihamya yuko nkwifuriza ibyiza byinshi kandi Je sais pourquoi. Reka ni wowe ubara. niko nzi ko nubona ibyiza uzansohokana. Nuko ari wowe ubara. Iyo mbonye ibyiza ça fait aussi. Ça inclut de l'argent. Bavuze mu nkunda amafaranga. Non, pas du tout. Hari umuntu yanga nanjye sinyanga. Qu'est-ce que tu veux dire? Je veux dire que ibyiza birimo amafaranga nyine wamfasha. Ibyiza se kumvuze ibyiza ngene navuze amafaranga. Ibyiza bitarimo amafaranga. Ndakwifuriza amahoro, ndakwifuriza ubuzima. Okay, voilà. Ndakwifuriza ubuzima, ndakwifuriza amahoro n'amafaranga menshi. Kugira ngo ugeze njyana ahantu hose. Uzubwenge. Ugere no kuri za nzozi zawe zose wifuza. Ndabizi ko ushaka ibintu byinshi cyane, bya bintu byose ushaka. Byose ndakwifuriza ko uzabigeraho kandi ukabigeraho neza hamwe n'Imana igufashije. Ukabona amahoro y'umutima, cyo cyambere. Ibindi bintu byose ibyo turimo ni black by'amafaranga n'ibiki. Amafaranga twese turayifuza ariko icy'ingenzi ni amahoro mu mutima. Yego. Kubona amahoro mu mutima, ukabona umunezero, ukabona ibyishimo. Isi itanga ibyishimo umuntu akagombye kubonera ku isi. Ndakwifuriza byose ko ubibona. Ndakwifuriza kandi gukomeza kuba wowe ko umeze. Ntabwo nshaka indi version y'undi muntu. J'ai pas l'intention de changer. Ndashaka kubona version nabonye iyo ngiyo nyine y'uwo mfite kugeza uyu munsi. Nibyo nifuza gukomeza kubona kuko niho mfite amahoro, n'ufite ibyishimo, n'ufite umunezero. Ntabwo nshaka kuvuga ko iminsi yacu yose ihora ari ku cyumweru, ihora yera nk'uko notapisa. No ku cyumweru hari igihe misi ikererwa. Nicyo turimo twanakererewe natwe. Cyangwa imvura ikagwa ari nyinshi abantu ntibabasha kujya mu minsi. Ntabwo nshaka kuvuga ko rero iminsi yacu nyine ihora isa gutya. Ari umweru nk'ino tapi.
ariko nyagasana nyine ajya dushoboza tubashe gutera intambwe dusige ibyarangiye bitari byiza aduhe gukomeza tugere ku byiza dufokasinge ku byiza uko byagenda kose yaba ari njyewe yaba ari nawe ntabwo dushobora witegereje ugafata umwanya ugatuza ntabwo ushobora kubura ibyiza muri njye nta nubwo nawe njye ushobora kubura ibyiza muri wowe kandi mfashe n'umwanya ntabwo ushobora kubura ibyiza ibibi muri wowe nta nubwo nawe ushobora kubura ibibi muri njyewe ariko se n'iki gishobora gutuma nyine twavanza tugera imbere nuko tugomba gufokasinga ku byiza hanyuma ibibi tukabiganiraho tukanabirenga nyagasani rero ajya kugeza nyine aduhe izo mbaraga duhe ubwo bwenge kuko ntabwo ari twebwe dushobora kubwiha nta nubwo ari undi mwana w'umuntu wese ushobora kubuduha ni Imana yonyine nshimira Imana rero yuko yaduhaye kuyimenya no kumenya yuko ari ishobora byose ari ishobora no kuduhereza izo mbaraga zatuma tubasha kubaka ibishoboka nyagasani abishimirwe inshuro igihumbi inshuro muri biriya bavuga ngo abishimirwe inshuro ibihumbi inzovu uvuga ni ibihumbi bitabarika mbere ndagushimira ko mu myaka umaze ku isi utabaye ikigwari utabaye umugabo ushugunyanze utabaye umugabo uri aho ngaho par exemple umusizi w'ibintu byinshi cyane bibi turebera hanze tukavuga ngo ibi bintu ntabwo Imana idufashije ibintu ntibizagere iwacu bigende ntibigere iwacu ntibigere mu bacu ntibigere ndagushimira rero yuko wabaye umugabo mwiza ukwiye kwitwa nyine ibyo zina kare kuri sitati wa mugani ubwo abareba sitati yanjye nibo babashije kubibona abagabo bose ntabwo ariko bagomba kwitwa abagabo harimo abagabo nyine bari aho bakunda gushimira nyine ko wabaye umugabo nyamugabo kandi merita nyine iryo zina nk'uko rega ndayimaze tuzagureyeni warakoze rero kuba umugabo mwiza warakoze kuba umugabo w'umukozi cyane ariko uzagabanya ntabwo akora cyane nyine ni byinshi cyane munyakazi ntabwo ari w'Imana ni byiza ariko akazi nta muntu ukishe akazi nta muntu ukishe travaye ndabizi ko nta muntu ukishe ariko nyine ndabizi yuko ukora kugira ngo tubeho ariko nyine uzagabanyaho gato nzareba akaburo kamwe ni mvanamo ndabikubwiye ndagushimira ko uri umukozi kuko uri umunebwe nanone byambangamira rero mesa kamwe menye icyo mfata kuko ibyo bintu bibiri birahabanye kuba umukozi ariko nyine cyangwa mbyuka ariko nanaryame ugize uti sindyama bisobanura mu nyenga y'umuriro ndagushimira ko uri umugabo w'umukozi imyaka ugezeho hari benshi bafite imyaka nk'iyawe ariko bataragera ku byo wagezeho ndagushimira rero ndagushimira ko wakoze cyane witanze mu mbaraga zawe zose zishoboka kugira ngo umuryango wawe urusheho kuba mwiza umugabo mwiza uru rugero nk'uko nabivuze uru rugero kuri njyewe uri mukuru kuri njyewe wambereye n'urugero rwiza hari igihe umuntu aba afite imyaka iruta iy'undi wenda amurusha umwaka umwe kurandusha imyaka itari myinshi cyane ariko nanone ntanamubera urugero rwiza au contraire akamubera urugero rwo kwiga ibibi rero wamfashije kwiga ibyiza urakoze watumye nanakura nkura mu rugo si yego hari ibintu twari twarabonye mu myaka ya mbere yanyu imyaka mumaze ku mubumbe ni myinshi mu rugo imyaka mumaze ku mubumbe ni myinshi nawe warakoze kumenya ibyo mu gihe cyacu no kugerageza kubyiga
warakoze watumye nkura watumye mba mukuru no kwigira ibintu byinshi nyine byatumye mba undi muntu mba nkanjye nka Rose ishimwe ariko kandi mba n'undi muntu nk'umuryango wanjye ngomba kuba n'umugore mu rugo. Warakoze rero warakoze kandi kumfasha no kuntera inkunga mu kazi kanjye nkora. Urabizi yuko ibintu byinshi mugishamo inama ibintu byinshi ubimfasha. Umugabo mwiza rero hari abagabo ngo badafasha abagore babo mu kazi kabo ndashaka kumugira inama ndashima Imana ko atari we nabonye. Ntabwo muziranye nta nubwo tugomba kumenya nta nubwo ukeneye kumenya nabo. Ndagushimiye rero ndakwifuriza anniversaire nziza nakubwira ibintu byinshi ibindi byinshi taza kuza kukubwira nyuma n'indi minsi myinshi turabivugana turabiganira. Warakoze kuba rero wowe no kumbera urugero rwiza ni ikintu gikomeye. Rero gushaka ko ari kumbera urugero rubi nkagukurikiza kambere ndi umugabo udashobotse nanjye nka umugore udashobotse kuko nari muto kuri we nkakwigiraho avuga none se umugabo wanjye kwandi utaka meze gutya na gutya akaba ari umunyangeso mbi kubera iki ngiye ntari bumwigane ariko wambereye umunyangeso nziza bituma nanjye ngukurikiza kwigana izo ngeso nziza zawe. Komeza rero ube wowe komeze nkunde nkuko nkunda komeza unyiteho nkuko unyitaho kandi komeza ukunde n'abandi nkuko bakunda. Nibaza ko buri muntu wese ukuzi abizi neza yuko ukunda abantu kereka utakuzi pe. Rero komeza kuba wowe komeza kuba urugero ku bandi komeza urugero kuri ngewe kwanza we urugero ku bandi. Ndagushimiye joyeux anniversaire ndagukunda kandi turakundana okay nabise ko nkunda enfin gukunda bigenda bigira definition z'intoze abantu ba ngiye kwisha abavuga ngo umuntu abantu bavuga ngo umuntu akunda bien sûr ko urukundo rubamo ibice bitatu hanyuma urukundo rujyanye na mariage aravuga ko bakunda mbere gato ya mariage hanyuma muri mariage bakagira commitment y'urukundo mais je crois j'espère que pour nous atari commitment ya mariage tuma dukundana cyangwa se tuma ngukunda cyangwa tuma nkunda. Pour moi, ça reste toujours l'amour qui était là avant le mariage. Et je crois que ça grandit aussi. Ça veut dire que comme rukura igihe icyo ari cyo cyose ubwonko bunsabye guhitamo mbone nahitamo wowe nicyo gihe ntekereza nifuza mu rukundo. Merci. Et c'est ce qui est là. Merci. Bon anniversaire mon chéri. Merci. Tumwe. Aime kuri uyu munsi wizizaho amavuko yawe ngira ngo ijambo mfite ryo kukubwira ubu ndabikubwira mu bice bibiri kuko uri umuvandimwe wanjye kandi ukaba n'umwana wanjye ndi umubyeyi wawe mu buryo bw'umwuka mu Kristo. Ndakwifuriza rero guhora utera imbere ndakwifuriza guhora ujya mbere nkuko buri wese ugukunda yakwifuriza kandi Imana izakomeze igutere imbaraga mu byo urimo. Ikindi nuko tugushimira mbere yuko tugushimiye turashimira Imana yaduhaye umuvandimwe nkawe utubanira neza ariko turagushimira nawe kuko uri umuntu w'umugabo umuvandimwe mwiza uri umuntu yagira mu buzima bwe akumva aranyuzwe. Turakwifuriza rero kuzakomeza gutera imbere iterambere ryo warigezeho rwose ariko ibyo wagezeho Imana izakomeze ibigukubire inshuro igihumbi. Turakwifuriza rero gukomeza kugira umuryango mwiza kandi twikwifuriza n'ubuzima bwiza kugira ngo tuzakomeze kubona umuvandimwe umeze nkawe. Kuri uyu munsi rero nkwifurije isabukuru nziza
Eme ni umuntu rwose ahari nta runguru aba rihari, haba hari ibiganiro byiza kandi akaba ari umugabo ufite ibitekerezo rwose byiza cyane byubaka, akaba ni umugabo ukunda gukora buri gihe, ushobora kuvanaho inama nziza yazagufasha gutera imbere mu buzima busanzwe. Akaba icyo nziho kuri uyu munsi we rero w'amavuko, reka mwifurize umunsi mwiza w'amavuko, ahabwe umugisha, Imana y'u Rwanda imurinde, imutsindire ibyububa n'ibiguruka, kandi rwose akomeze yaguke mu bwenge, mu mibereho, mu buzima, rwose aho ashoye yunguke, kandi imigisha yose kuri famiye ye we na Rose. Murakoze cyane. Eme ni umushuti wacu cyane, ni n'inshuti ya famiye, ubundi twitana abajimo kuko asa n'umugabo wanjye. Eme ni umushuti wacu cyane, Eme ni umwana mwiza, ni umunyabwenge, arakora cyane, agira urukundo rwinshi cyane, kandi ikirenzeho kuri njyewe kiri paso nuko akunda abana banjye cyane. Umunsi w'amavuko ndamwifuriza imigisha myinshi turuka ku Mana, amahoro, umunezero, namwifuriza byinshi, ndamukunda cyane. Kuri uyu munsi w'isabukuru ya Eme uko muzi, Eme ni icyambere ni bofre wacu, cya kabiri ni umuntu mwiza, ni umubyeyi mwiza, ni umuntu ugira inama, umuntu ushaka kumva, ni umuntu kandi ukora cyane, uzi gukora nabyo, niyo kugira inama bakugira inama kugira ngo uzatere imbere. Rero kuri uyu munsi ndamwifuriza ibyiza byinshi Nyagasani atanga. Bofre rero nkaba ngira ikintu muvuga. Kwanza Eme ni umukozi, nicyo kintu cya mbere nshaka kubanza kuvuga. Eme ni umukozi, rero mpereye kuri icyo kintu cy'uko Eme ari umukozi, ndamusabira ku Mana, Imana ishobora byose, komeze irinde intambwe ze, komeze imuhe umugisha muri buri ntambwe yose ateye, komeze imushyigikire, ko ni umuntu ukunda gukora ibintu byinshi. Dukwiye kuguha nk'ituro ry'ishimwe. Happy birthday rero Eme, turamukunda cyane. Yewe Eme rero ibyo ntakamwifurije ko mbona byose yabigezeho se. Ni ugushaka ibintu tutekereza tukamwifuriza bindi byiza, kuko ibyiza byinshi rwose yabigezeho pe. Eme gusa icyo twamwifuriza ubu ni ugukomeza gukura ajya mbere, imyaka yujuje ndakeka ari yubira arengejeho umwe, sinzi nimba mbeshya. Eme twabaye inshuti hashize imyaka 18. Eme ni umuntu nakunze kuba naganira nawe kenshi gashoboka, cyane ko twaniganye mu mashuri yisumbuye, imyaka 6 yose twariganye, anyicara inyuma rimwe na rimwe nkamufasha aho byamunaniye, nawe akanyongorera aho byananiye, cyane ko yanyicaraga inyuma, ariko umusaruro uragaragara. Eme ni umuntu umeze nk'umusizi. Eme ni umuvandimwe tumaze igihe kinini cyane tuziranye. Ntekereza ko ikintu gikomeye cyane Eme ni cy'uko ni umuntu uzi gukora ubucuti, ni umuntu uzi kwita ku nshuti ze, uzi kumenya inshuti ze akazitaho, ariko ni n'umuntu ufite uwo mutima wakira abantu. Uyu munsi rero Eme ndamwifuriza isabukuru nziza. Murakoze kumpa uyu mwanya wo kwifuriza umuvandimwe wanjye Eme Ndayisenga isabukuru nziza. Imyaka yose yinyibuka neza, ariko nibuka iyo tumaze tuziranye, ntabwo ari mikeya. Eme tuziranye kuva mu 2002, kera cyane turi abana, tumaze imyaka irenga 18
tubana mu buzima bwa buri munsi. Twarabanye mu mashuri ya za segonderi, muri universite twarabanye cyane, yewe twarabanye no mu nzu. Ubwo rero ni umuntu nishimira kubona ukagenda atera imbere umunsi ku wundi, kandi nawe ndabizi ko yishimira uko ubuzima bwanjye bugenda buhinduka umunsi ku wundi. Nta kindi namwifuriza kuri uyu munsi. Imana imuhe umugisha, imuhere umugisha umuryango, imuhere umugisha umugore we, ufite umugore w'umukozi cyane. N'ibi turi gukora tumwifuriza isabukuru nziza ni ku bwa Rose. Ubwo rero Aime nk'uko uri umukozi cyane rwose, n'Imana yaguhaye imigisha, yaguha n'umugore mwiza, mukomeze mufatanye mutere imbere. Mbifurije ibyiza byose, kandi igihe cyose mwankenera njyewe n'umuryango wanjye tuzaba duhari ku bwanyu. Murakoze. Aime kuri uyu munsi mukuru we wa anniversaire ni byinshi namubwira. Aime ni inshuti yanjye, hashize igihe kinini tuziranye kuva tukiri bato. Urebye hashize imyaka irenga 18 tuziranye, urumva ko mfite byinshi byo kumubwira. Gusa ku munsi mukuru nk'uyu kandi udasanzwe kuri we, nafata aka kanya nkamwifuriza isabukuru nziza njyewe n'umuryango wanjye. Nkamwifuriza kandi kugira ibihe byiza, gutera imbere muri byose, kugira amahirwe mu buzima, ibyishimo, akagera ku ndoto ze hamwe n'umuryango we muri rusange. Nitwa Byiringiro Mugabe Fiacre. Kuri uyu munsi turizihiza isabukuru y'amavuko ya Aime. Mu izina ry'umuryango wanjye tumwifurije isabukuru nziza y'amavuko, kandi turanamusabira n'imigisha ituruka ku Mana. Aime ni umuvandimwe, ni umuntu twabanye kugeza uyu munsi, hashize imyaka irenga gato 18 tuziranye. Ntabwo ari igihe gito. Ni umuntu twabanye neza, byatangiye ari abanyeshuri twiga bisanzwe, biza kugera igihe habaho igihe cy'ubushuti. Ubushuti nabwo biza guhinduka, noneho biba bitakiri ubushuti, birangira byabaye ubuvandimwe. Ubu twitana abantu b'abavandimwe, buramwita umuvandimwe, akanyita umuvandimwe, ariko umuvandimwe ntabwo nzamwibagirwa. Hari akantu ntazamwibagirwa, kuko buriya yigeze kumpombya. Urabona hari ukuntu mu iseminari twabaga turi kwiga, ariko umuntu akaba afite amafaranga ya argent de poche, ukagerageza ukabika gahoro gahoro kugira ngo igihembwe nikirangira cyangwa umwaka urangiye urebe ukuntu ugira akantu ukora. Ushobora kwifotoza, washoboraga kugira akantu runaka watekereje wakora. Umuvandimwe rero kubera ukuntu yakundaga gushakisha, yagize atya, yari afite yashika, nanjye ngira nti umuvandimwe ngomba gutana udufoto nk'umuntu uvuye igihembwe kirangiye utashye. Amafaranga nari mfite, umuvandimwe mba ndayamuhaye ngo adufotore, yaramfotoye, ariko ikintu nazibagirwa ni ukuntu amafoto yose kabisa yaje arimo urutoki. Hi guys, Rose TV show turayikunda, bye bye.